com mich. Utaravuga akamaro ko kwizera, uravuga ibintu cumi utashobora guhabwa udafite kwizera. Umuntu arahabwa gusa kubwo kwizera. Uravuga ibintu cumi. Ariko utaravuga ibyo bintu cumi, kwizera ni iki? Imana ishaka ko twiga kwizera kandi tukabaho nk'abantu bizera. Ab'isi cyangwa se abantu batizera Imana nabo barizera kuko bafite ibyo bizera. Kwizera ntabwo ari ijambo rishasha, ntabwo ari iry'abakristo gusa. Abayobozi bayobora ibihugu baza basaba abantu ko bizera ibyo bababwira n'ibyo bababwira gukora. Kwizera ni ijambo rusange, ni ihame rusange abantu bose bahuriyeho. Narabibabwiye ubushize, impamvu abantu bahinga bakabiba imbuto zikabora ni uko bizera ubutaka, bakizera ko nibimara kubora bizahinduka bikera n'ibindi. Abantu bizera abo bahungana, bizera abaganga, bizera n'imodoka. Ntimwizera abashoferi? Mwizera abashoferi mukinga n'imodoka mukagomba mubwiye Kigali imodoka ukirukanka ukabwira hari igihe wabwira n'abashoferi ko karagenda gahoro. Ukizera amapine, ukizera za vora z'imodoka, murizera. Kwizera ni ikintu rusange. Hari umuntu ukubwira ati ibikubwira bihagazeho wabimbwiye mwene mama. Ni papa wabimbwiye. N'umuntu wimubwiye gutyo yumva ko uwabimbwiye uriya ari umuntu bavukana bafite isano, ibyo ari byo byose yamubwiye ukuri ntiyamubwiye. Kwizera ni iki? Nyine wambwira kwizera uko mutekereza. Kuko mbahaye ingero nyinshi. Hari uwansubiza kwizera icyo ari cyo? Ego kwizera mutanga gashikira kwizera kwita kwita urakoze cyane. Kwemera utagira gute? Amen. Nukwemera udashidikanya. Iyo dusomye muri Bibiliya, buriya Bibiliya yanditswe mu Kinyarwanda, yanditswe mu zindi ndimi, Ikigiriki, Igiheburayo. Iyo basobanura ururimi rw'ubundi hari akantu kagenda gasigara. Iyo umuntu yizeye undi biba byagenze gutya. Iyo umuntu yizeye undi ni nk'aho aba wawundi wamwizeye aba yatsinzwe. Kwizera harimo gutsindwa ukemera. Niyo kuvuga ngo imiryango yose yakinze hariya na hariya ntibucamuca, hasigaye umuryango wonyine. Iyo tuvuze ngo twizeye Yesu,
Yeah.
Niwe mureni, niwe zose, mri zose, niwe duki.
kurira hehe muri Yesu gukarangira hehe muri Yesu dukomere Yesu amashyi ushaka kugira kwizera yumva izande ibya Yesu Amen. Akamaro ka mbere ko kwizera nta muntu n'umwe utizera wanezezwa abantu bagiye kunezeza imana kubareba bashaka kunezeza imana haleluya haleluya ushaka kubaho mu buzima bwo kunezeza imana imana ntabwo yakubwiye amatafari n'amabuye yagutumiye amafaranga yagutumiye kuyabwiza ibintu byose ntabwo byubake ntibishoboka mwese mvuge ngo ntibishoboka mvuge cyane ntibishoboka kutizera yanezeza imana niba uri umuntu hari abantu babayeho abantu babayeho mu buryo bubiri hari abantu babayeho bahisha ko bafite kwizera gusanga bahinga bakarya bakanywa ariko batizera imbaraga z'imana zitaboneka ibyabo byo bizera ni ibijya muri laboratwari urayizi laboratwari yarini hajya kwa muganga wabasuzumira hajya hariho muri konsentasiyo hakaba n'ahandi bagifata amaraso hajya aho hantu bita laboratwari bajya gupimira amaraso bakareba ni ukuvuga ko hari abantu bizeye imisozi ibiti bizeye ibyatsi imvura n'ibintu bisanzwe ariko batizera ntibizere imbaraga z'imana ntibizere umwuka we ntibizere gukira ntibizere ibitangaza ntibizere Yesu ko batamubonye baravuga ngo ni umuzungu ntibizere urupfu rwe ntibizere agakiza ntibizere ijuru ntibizere umuzuko ni ibintu biri aho gusa ni ibyo babona abo bantu rero batizera ko imana ihari ko batayibona nibyo yavuze mu ijambo ryabo ntabwo twizera kubera ko twabonye twizera kubera ko byanditse haleluya haleluya kugira ngo nezerwe nishime mbere ko ndi umukiranutsi mbere ko ndi umukirisito ni umuntu w'imana si ibintu nibyo uba uhereye ku mabuye ya mirenge ngo bizamukane ngo bigere mu mutwe ngo numve mvuze ngo nishimye oya ayo ni amarangamutima yaterwa n'abantu bakuzengurutse bizeye kubera koko bigize gute kubera bigize gute ni ko imana yabivuze haleluya amen ntibishoboka kutizera yanezeza imana akamaro ka mbere ko kwizera ni ukunezeza imana amen nta muntu n'umwe utizera utakororerwa n'imana kwizera kurahebeje haleluya ubwo umuntu wizera imana urubuga rw'imana agomba kwemera ko ihari kandi igororera abayigana nta muntu wizera utoroka amazi amen turi kumwe uwo ni umugisha wa mbere icyo ni ikintu cya mbere ni akamaro ka mbere ni ikintu kidashoboka kidushobora niyo wagenda ukicika niyo wagenda ugafata ibyo aribyo byose ukabigurisha ntushobora kunezeza udafite ukwizera mwihinge mu kwizera
mwari ya kuri kuvuga Israheli ukumva n'ubuhamya bw'abandi kwizera kwawe kurazamuka ukizera Imana. Amen. Ijambo rya kane. Icya mbere yavuze ko tudashobora kugira gute. Tudashobora Thank you.
kashe wani ya kufje ayo fatiye he ha wo fati wa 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 shi da na ho Biblia ya vuze ngo ichaza weniki. Haleluya. Amen. Cho kineja Ya me la